Kirehe na ngoma muraho muraho cyane. Muraho muraho ntabwo twaherukanaga ariko turahorana ku mutima no mu bikorwa. Nibyo rwose. Maze rero ndabashimiye cyane kuba mwaje mungana mutya mwitabiriye iki gikorwa cy'uyu munsi kandi ari cyo gikorwa tugiyemo itariki 15 z'uku kwezi tugitangira imigambi rero murayizi ni yayindi. Abinyuma hariya turumvikana muraho. Turi kumwe. Ntabwo bintangaza rero jyewe kuba duhuriye aha tungana dutya usibye kubashimira abandi rimwe na rimwe ntibabyumva. Ntibumva ukuntu murakoze ntabwo babyumva ukuntu abantu mungana mutya mwitabira kugira ngo duhurire ku mugambi wo kubaka igihugu cyacu. Ndetse abenshi rimwe baravuga ngo tuba twakoresheje imbaraga kugira ngo abantu baze hano tuba twabakoreshejeho igitugu kugira ngo baze. Ariko nyamara niba gukoresha igitugu bizana abantu bangana batya niba bizana abantu bangana batya kandi bishimiye ibyo bakora ndababwira ngo abo ngabo ngo bazabigerageze barebe ikizabaviramo. Bo bazabigerageza iwabo bakoresha igitugu bashaka gushyira abantu hamwe nk'uku barebe ingaruka zabyo. Ariko ibyo byose icyo bivuze nuko batarumva neza ubudasa bw'u Rwanda. Byarabayobeye rwose. Tugira ubwo budasa rero tugira ubumwe ndetse tugira n'ubudakemwa
ibyo ntabwo babyumva ntabwo babyumva ntibabimenyereye ntibabizi muri politiki ariko politiki yacu kuva dutangiye kongera kubaka u Rwanda bundi bushya mbere yaho rusenyukiye rusenyutse kubera abayobozi bahoze bavuga hano ngo muri ngoma kera ikiri kibungo ngo bajyaga harya bandika JP abapumbavu ibyago twagize u Rwanda rwagize ahubwo rwagize abayobozi b'abapumbavu u Rwanda rwose rwagize ibyago tugira abayobozi tugira politiki byose by'impumbavu rero turubaka u Rwanda turuvana kuri ayo mateka y'ubupumbavu turi kumwe iby'amatora rero bivuze iki ibyo tuzajyamo mu byumweru bibiri biri imbere icyo bivuze ni demokarasi mu by'ukuri demokarasi yo guhitamo guhitamo ubuyobozi butari ubupumbavu FPR n'imitwe ya politiki bifatanyije na FPR ntabwo turi abapumbavu ntitwigeze turi abapumbavu nibindi biraza hari byinshi kurusha imbere aho tujya kubera ko imyaka 30 ishize impinduka ibaye mu gihugu cyacu bamwe muri mwe mwari mutaravuka abandi bari impinja abandi bari abana bato ariko ubu murakuze bahoze babisobanura hano amashuri murayafite ibijyanye n'ubuzima murabifite mbese urubyiruko rwacu mwebwe abana bacu bavutse ejo bundi ariko bamaze gukura ntacyo u Rwanda wababurana ntacyo u Rwanda ruzababurana kuko mufite abayobozi batari abapumbavu kandi namwe ntabwo muri abapumbavu none se dushingiye kuri ibyo ubumwe bw'igihugu imbaraga ubumenyi ubuzima icyatunanira twifuza kugeraho ni iki ntacyo rwose ibyo mutekano ibyo hafi 90% byararangiye biri iruhande
ibya majyambere ishingira ku bukungu butera imbere ibyo nibyo dushyizeho imbaraga kubyubaka ariko tutari kubaka gusa ahubwo harimo no kwihuta turashaka kwihuta turashaka kwihuta mu majyambere ntidushaka ikidutangira politiki ya FPR n'abandi bafatanije niyo ngiyo ushaka kudukoma imbere akatubuza amajyambere akatubuza umutekano ibyo turabikemura vuba na bwangu Ibiri,
guhitamo sese byo ufite rero abaturage bimuhinge bimorore mukore mikore mabizinesi hanyuma muhaye mujye muhaha abaturage ibyo badafite mukwiye kuba mba mubifite sese byo Nabashimiye